Ni bamwe mu bagabo bo mu karere ka Musanze no mu nkengero zaho bavuga ko abagore babo bumvise nabi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, maze bagahohotera abagabo, bakabakubita. Abagabo nabo ngo kubera kwihagararaho ntibabigaragaze, batinya gusekwa, nk'uko aba babigarukaho. Bagakubitwa pe, ntibanavuge kuko iyo nawe urabona umugabo wavuye iwe yagiye kurega ku murenge, umugore yankubise, na mudugudu uramuseka n'abaturanyi, dupfa nk'abagabo nyine. Twebwe abagabo twarapfunyitswe, nta tukivuga, inkoni zigiye kutwica, twararembye. Indi benshi ahubwo bagiye batambuye butambuzi. Rimwe si babiri, si batatu, si bane, si Kuri n'ubwo abahohoterwa cyane bakiri abagore, ariko biranagaragara yuko tumaze kugera hafi kuri 18% by'abagabo bahohoterwa. Ibyo avuga arabesha, arabesha, ibyo avuga arabesha, kandi ngenda narangije. Akanya ka none nta mugore wapfa kuvugirwamo, ntiwamubwira ngo mesera kenda imesere, nawe ufite amaboko. Ni ibinagarukwaho na bamwe mu bagabo batandukanye bavuga ko hari abagore bumvise nabi iri hame, bakaba banaryitwaza mu kubahohotera. Abagore bahawe ijambo, bahawe intebe, aho kugira ngo bayicareho bayihagararaho. Bahaye butamwa biyongereraho na ngenda. Nta mugabo ugifite ijambo, umugabo yabaye roshiye n'imbwa. Umugore w'ubu ngubu asigaye abwira umugabo ati: "Vuga imbwa zikujye." Ntabwo tukiri abantu, ntabwo twe turi abagabo, ahubwo twe twahindutse abagore. Gasubiremo ako kantu. Ntabwo twe turi abagabo, ahubwo twe twahindutse abagore. Abagabo barahondaguwe. Inkoni zo zaratwishe, twabuze aho dutabariza. Ubu bavuze ko ari uburinganire, ko twe nta jambo tukigira, none muri kubona twe tuzajayo. Niba umugore akubwiye ngo, urugero, akakwita imbwa uri umugabo we mu rugo, birababaje. Twarashize, twarashize rwose, twarashize, nta rukubira. Njye ibyanjye birandangirana. Natwe menya ko abagabo duhohoterwa, natwe muturenganure. Hari n'abagore kandi batajya kure y'ibyo abagabo bavuga, nabo bakemeza ko hari abagore bagenzi babo bumvise nabi ihame ry'uburinganire. Yewe ndi umudamu, ariko uruhande runini mbona uburinganire twaraburenze. Bavuga ngo ni uburinganire, umugabo ni umugabo mu rugo n'umugore ni umugore mu rugo. Ntose ubwo umugabo azaba ari nde, umugore ari nde? Umugore ari kumara kwirengera abana be, agashaka guharanya umugabo, akumva ko umugabo atari umugabo mu rugo. Ubwo akarengane k'abagabo, mukarenganura abagabo, mukavuga ko mugashaka kugira ngo umugabo abe umugabo mu rugo iwe, akagira ubuyobozi mu rugo iwe, kubera ko umugabo ni shefu w'urugo. Ibintu byaradogeye. Gasubiremo ako kantu. Ibintu byaradogeye. This is the end. Ugize ngo iki? Kiza se, je vous salue Marie.